nyiriweho neza mbafite inkuru nziza. Inkuru nziza mbafite rero nuko muri Action Driving and Language School ushobora kukwigisha indimi nyinshi kandi mu gihe gitoya, ukazivuga nk'aho uvukiye muri ibyo bihugu by'izo ndimi. Si ibyo gusa, ko muri Action Driving and Language School niho hantu honyine ushobora gutsindira provisoire mu gihe kitarengeje iminsi cumi gusa. Iminsi cumi gusa, urumva utari kubyumva neza, urumva ari ibintu bitangaje. Urumiwe? Ngwino nawe ubwawe utsindire provisoire mu minsi cumi, uzadutangira ubuhamya. Murakaza neza muri Action Driving and Language School, mutugane tubafashe. Naho ubundi se Sheri mukunzi mwiza, buriya mbona aha ngaho ugira ngo sindi intwari. Ako Sheri nta ntugakabye rero intwari gute se kandi utari zizwi, nta naho wanditse mu ntwari z'u Rwanda. Neza n'ubwa mbere wumvishije ngo icyiciro cy'intwari zitazwi. Aya ntukajye umveshya kuri rino zuba. Ako si ubwo ko tutabishye umubeshye iki? Rero ndumva uri gushaka kumbwira ko nawe uri muri za ntwari zitazwi, niba wumvishe neza. Rwose wabimenye nuko nuko, ikibazo nuko wumva uri kubishidikanya. Ahubwo ikindi kintu utari uzi, uzi ko izo ntwari zitazwi ari njyewe uzihagarariye. Ushaka kuba waranyifatiye pe. Ni gute uhagarariye intwari zitazwi kandi njyewe nkuzi? Ikindi kandi ukabunakiriwe. Erega Sheri, kuba njyewe nawe twirirwana turarana twogana tukanisigana ntibikuraho ko ndi intwari. Ikirenze uri nawe wenyine ubimenye kandi nabwo ntabwo wari kubimenya ntabikubwiye. Nicyo kindi cyo kuvuga ngo wenda ngo kuba ndi intwari nkaba nyiriho, njyenyine ni ibanga. Ntabwo nkunda kenshi nyine ko abantu batangaza ko ndi intwari nyine, ntabwo njye nkunda ko abantu babimenya. Kuba ndi intwari nyine ni ukubyimenyera njyewe, njyewe nawe nkaba mbikwibwira kandi nawe ntuzabivuge. Aha! Ndabizi ngiye mu byo kuburana nawe sinazagutsinda. Ndumva nananiwe, ahubwo reka tujye kuryama. Ase kuki urumva ko mba ndi kuburana? Ntabwo mba ndimo nkuburanya, ahubwo mba ndimo ndakubwira amateka n'ibigwi byanjye ndetse n'izindi ntwari z'ingenzi zanjye zatabarutse, wenda ahubwo zo nuko zitageze amahirwe yo kuba zikiriho ubu ngubu. Ariko mwene nibagiwe no kukubaza, wabaye intwari mu biki? Mu biki by'ibiki uri kumbaza? Nyine izindi ntwari ko nzi ko zagiye ku rugamba, yewe zimwe zikahasiga ubuzima, wowe ni igiki kikugira intwari? Nyine natangiye abaturage babiri mu mudugudu wacu batishoboye mituweli. Ubwo se nibyo bikugira intwari? Ari sumva narakoze igikorwa cy'ubutwari koko? Yewe warakoze, gusa ibyo ntibyagushyira mu cyiciro cy'abarwaniye igihugu. Madamu uruha, uruhamo rwose, ubutwari ni mu mutwe. Ubu se urashaka guhinyuza mudugudu wanjye si intwari? Aha, n'ubundi sinagutsinda, vayo tujye kuryama. Erega jya guhemera intwari zose ni zimwe, intwari zose ni zimwe. Ha, witangiye igihugu agatanga amaraso ye, nanjye witangiye mituweli zanjye. Twese ni bimwe, wenda ikibitandukanye nuko mwe baba baramenye amaraso bitangira igihugu. Ariko nanjye natanze icyunzwe ndi gushaka ya mituweli y'abaturage. He? Uzi litiro ebyiri z'icyunzwe zamvuyemo? Kwanza kujya wumve n'agaciro k'imbaraga z'ukuntu nanjye ndi intwari. Kuva kakanye iwanjye sinzongera kumva umpamagara mu mazina yanjye. Manda ari iwanjye we! Manda ari iwanjye ngiwe! N'amasasu nayacamo kuva kakanye. Nayacamo. Cyane kiri kunsenyera inzu. Nabibwirwa n'iki turi kumwe aha ngaha? Bise madamu, wajya ukareba icyo abaye. Wowe ugiye waba iki? Ese ntabwo ubona ko ndushye? Urushye kwihisha rero. Ahubwo ugiye vuba ugenda utabara umuntu w'abandi batenda bamutsinda hanze kandi hari karakomanga. Ese ko wumva nshaka kubanza kujya kubwiherero, wowe ntiwaba ugiyeyo? Wowe nagiye navayo nanjye nkaza nkareba icyo abaye. Reka intwari yanjye yabaye ikira. Ariko se ko mbizi ko mwarimo mwakinguye kuko mwanabaye. Ntabwo muri kunyuma. Mwanabaye mwabaye. Harya rumwe ngo njye gutabara umuntu uri hanze? Mbese wa mugani wawe, reka mbanze ndebe icyo yabaye, kandi mbanze ngende murebe. Yewe wibutse kare Mandela we, ubu se nusanga bamwishe uraba utabaye iki? Ngaho ugenda urebe. Wabanza nkajya kuri toilette, ahubwo nkajya kureba inyuma nyine cyabaye mvuye. Mva kandi bwa bugoryi bwawe, wabanje ugatabara umuntu, ibyo ntiwabikora nyuma ariko wabanje gutabara ubuzima bw'umuntu. Sawa kagende.
komada aho uziko ndwaye diere kandi ubu wahise tubona imanutse banze ko njya kuri toilette nyamara sinda bana na ntwari tihanga kandi ubu nibinci kuraza kumbwira ngo umuntu w'umugabo bimucika gute nabi kubwiye Ochina na diere wena kujizi wogu. Gahoma atuja kuri tuwarete. Iyo nji inga hugu. Nune seko garuti. Mine njiye kuri tuwarete. Nune si ucha kurura murjangu kari uri hafi ya tuwarete. Ago aja kuri tuwarete uche muri sarugose na imu satirika njani chile mjikari nibuja sawa. Gaho njenda mandira we. Ego muka mandira urega urega diere nifutu nukuri. Nifutu futu wachi. Nyamuna nama nukuri hafi. Ispa mama we. Kugarutse? Oya gize hari mu gikari nsanga namaciye kuri ndavuga to pu reka nigurukire nicire muri sawa. Cyangwa shana ukwanga gusohoka. Reka shana ntwari tinya gusohoka cyane cyane ko nta namasasa hano. Ngaho genda. Chama sanga cyambi ndi hanze. Reka manze nyirebe. Aranjari ivugishwa. Ngo barane. Kongiki baramucanye. Baramucanye. Inde. Urufuge ibintu byose ufunge ziranze ubyo ufunga amadirishya. Ibintu uruzi ubwo rwose utufunga. Rwanda ngo nifunge ubuse nge nibamfata kandi uri ntwari umugabo mwiza wa mungani gusa numva ntazi aho muri urabikora umuntu yemera kwitangira igihugu agatangira abaturage mituweli ubu urumva yananirwa gutabara umuntu ugiye gupfira imbere y'urugo rwe madam ingira akantu nkubwira nacyo mbwira ntwari yanjye mandela nkunda kubi nabeshya kana za mituweli nazo natanze we mandi ibyo nabyo narimbizi ngaho genda utabara Humura turaje ba wihangaje turi kwambara inkweto. Ese kuvugira mu idirisha wasohota ukajya kumutabara. Erega gutabara si ukwiyahura. Naho wa mutabariza bakamutabara. Ariko abantu binape ubu koko mura ndetse napfuye. Abantu binaha nibatabara. Nimumutabare yatewe ye. Wa mutabaye ko numva mugira mu rugo rwawe. Ego da. Yewe erega nanjye sindi wanje. Uzi umugabo mbagusa. Uri wawe. Uri wande. Ako sikumva wo mufite imonyinje. He? Wo mufite amaboko n'amaguru. Ngara wasoko kugenda urwana. Cyakoze nta mugabo kuri Fungura nigireyo. Sha sohoka gusa sinze kumva uvuga ngo icyo gitwe barakimanyuye. Tesendi wowe. Fungura nigendere. Asa sohoka ugendera kumenya icyo gihaza. Uretse kandi icyo gitwe nimbona bakimanyuye. Muza kunywa sama. Urwo rwo rwaramenye. Fungura nigendere. Kwa bunu rwo ruhaza baruhase. Fungura. Wari ko byakunaniye gira nje kwitabara. Erega kuba umugabo wari Mandela ntabwo bikugira we Mandela nawe kubwiye ngo urwo ruhaza wari umumanyure watinuri Hehe no kongera gutabara Ubundi ubutabara urwara ni iki Narakubwiye igifenesi wangu twigendere Mana nyagasani uyu mugabo ntiyari muzima we Ntabwo yari yavuye ku mana uyu mugabo yari mu gihugu Ntabwo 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 yari mu gihugu
ntabuyobozi bagira ubusa umuntu ngo bishe kanje ndumva ntanze kanje kureka cyane Mwese muri imbwa z'ibigwari gusa. Uko na muturanye n'abantu badafite icyo bamaze. Icya coco gusa. Uranyumvira no kama nayo. Nyakugwa mu bishyimbo nago imbere y'iwawe. Harya nana navuze ngo sina imari. Okay, nari imari ko sina byumvishe. Kumvira ijeri wa kama nayo. Aragiye we. Yego baba, wasanga n'icyo kinamuhitanye. Tangiye kumbeshira. Iki se. Tangiye umutangiye kumbeshira. Nanga nanga. Kumbeshira. Yaka. Sok. Utaka. Sok. Nabyutse koko ma. Ora shaka iki? Moto ko tarimo. Arimo ariko araryana. Mubwire ngo bari kunyiba bari kunyiba berenda kubimaramo byose. Kuki se utamwihamagariye? Ereka ni benci, ni benci. Genda naho hari. Mubwire zamfashe. Oya genda genda. Muri kunyiba bari kunyiba. Genda byikorere. Bari kunyiba bari kunyiba. Muri kunyiba.
Sawa ninde wakomanga gashaka kunshira urugi. Ni wa mugabo hano hirya uruteza umutekano muke. Ka kandi katajya gataba. Eh ni umwe ngo. Mareko yagendesha mutikorera akazi. Mudugudu! Wa mugabo uri kumamagara? Yaba mudugu! Yego sha! Ari